Cyangwa ni kuri radiyo, ni kuri televiziyo? Iyi ni televiziyo, TV show. Televiziyo. Umeze neza ariko? Meze neza gute nambaye silipa? Ndetse ntabwo ujya wambara inkweto zifunze kuri uyu munsi? Iyo nambaye inkweto zifunze njye mbigira icyunzwe. Njyewe ntabwo nazambara amasaha ya no ya. Rimwe, amasaha 3 agira iminota ingahe? 140. Hakuse kabiri mbese ko tugiye kujya muri Noheli, uzaba wambaye icyo none? Muri Noheli nshaka, njyewe muri Noheli nzayerekana agakoryo. Gute? Njyewe Papa Berite Gisubizo, mfite n'umugore witwa Byensire Budiri. Witwa? Byensire bya nyabyo, bisobanuye Byensire ni Igifaransa. Bisobanuye bya nyabyo. Bya nyabyo. Umwana we? Umwana ni Gisubizo Berite. Umwana wanjye yavutse, yewe nashatse kumwita Igisubizo cy'Umukoboyi, nyina aravuga ngo wapi, ngo ni Igisubizo gusa, Igisubizo Berite. Irindi yitwa? Irindi ni Berite. Berite Gisubizo. Berite Gisubizo. Afite imyaka ingahe? Afite imyaka, reka ndebe, yavutse mu 2017. 2017. Ujya mukora anniversaire? Oya, kuva yavuka yakoze. Umwana wanjye ajya yuzuza umwaka, njyewe ndi ishene aho bita transit ya Rukomo. Nose ngenda kubeshya? Ako ukunda gufunga. Ntabwo ari njyewe ukunda gufungwa, ahubwo abapolisi nibo bana bankunze nabi. Mbese iyo maze umwaka ndafunzwe barababara leta, ariko njye ntarebe, ndacyari umwana mwiza, you know what it is. Ariko What it is. Yo. Uri muri gereza wari gitifu? Njyewe nta gitifu wo muri gereza bamo konseye. Niwe wari konseye? Njyewe mba Kibamba. Mu Rukomo? Mu Rukomo mbagize inshuro 18 bo mu Miyove, sinkanahagere. Ahandi hantu nzi ni hehera kuri sitasiyo. Kuri sitasiyo nawe wafungiye kenshi. Sitasiyo mazi. Uyu n'abandi bamukenera. Sitasiyo mpageze inshuro nka 80. Ariko rw'iminsi mikuru igeze mu Rwogero rurabafunga. Oya, oya, naririnze. Waririnze? Ntabwo nzasubira. Ese ko ubuse ntibagukumbuye? Niba bankumbuye narabaniniye rero, ntabwo nzabitaho. Nta rindi kosa uzakora muri iyi minsi mikuru? Hmm? Ubundi ufunga utakoze ikosa? Yewe, mfite amabara nka 700. Ubu wakoze irya mbere se? Irya mbere, kuva si ngewe ubwanjye amabara ngira, ubundi ngewe ubwanjye. Fata mikoro wegere. Ngewe banyita ubundi Harerimana Inosa, Papa Berite Gisubizo Mwana Shikito. Mugore wanjye akaba yitwa Muhoza Bonifrida Bensile bya nyabyo mu Kinyarwanda. Byanyanze. Ariko ngewe amabara ngira ni menshi cyane, ntabwo wamenya amabara rero ngira. Akurusha imyaka ingahe n'umugore? Umugore wanjye ndusha imyaka ingahe se? Wowe uri kumbaza imyaka y'umugore wanjye, wowe utabyaye. Ariko ntabwo arakuruta, umugore wawe arakuruta. Gusa reba duce utwaka 40, buriya ni imyaka. Asate se ubundi? Imibiri ibiri. Ni inzobe n'umukara, muzi imibiri ibiri. Ariko ni mwiza, umuntu ufite amabara yose. Ni mwiza nyine aboza, ariko man, OG TV show ndanayemera man. Urayemera? Ah, urayizi se BTV Pro? Sinjya nyibona se. Ukiyibona? Ikibazo wabona muri no kunkamera. Utinya kamera se? Njyewe Yegereza mikoro. ntinya kamera? Njyewe ubwanjye sinjya ntinya kamera. Ariko utinya amafoto? Nta nubwo naje kugwa ino. Reka reka. Ntabwo ngo utinya amafoto. Eh? Ngo utinya amafoto. Umfotoye twapfa ubusa. Cyangwa ni kuri radiyo, ni kuri televiziyo? Iyi ni televiziyo, TV show. Televiziyo. Rihe? Ntabwo uri kuyibona se? Nora yewe, ubona kino kintu mfite na n'ubu, buriya umuntu w'umugabo yifata nk'inkamwa. Ntabwo ukizi se? Aka Ikintu kanya mfuye ndanutse cyangwa nabuze. Ndaseka. Yewe. Icyo kintu ufite urakizi ko bakizi? Kino kiboro. Shyira ku munwa. Zewe, kino kiboro se Gereza microphone. bakita mikoro, iyi ni mikoro. Ukunda kukibona he? Ukunda kukibona? Yakibona kuri televiziyo. Kimeze nka kino ni mirenge, yakibona kuri televiziyo. Nazi icyo Davis aririmba ni Microphone se, ifarashi. You know what it is. Niyo avuga ngo mikoro. Ngaho fata microphone, ni gutyo sazi, gutyo ajya avuga. Uramuzi se? David ngo David. Ndamuzi, namubonye no muri Guma Guma. Yabereye he? Kuri sitade icyo gihe namubonye muri Guma Guma, bo harimo n'uwitwa Eric Senderi yikoreye ibijumba. Eric Senderi. Hari n'ibyo mvuze Eric Senderi. Ndirimbo ya Eric Senderi nshobora kuba nzi imwe imwe bita uja gusenga ufite jalousie, barakumenye ugabanya amashari, siyo ndayizi. Ariko uramukunda? Ndamukunda cyane. Nawe yikoreye iki? Napfa bazampamba, ahubwo nahari Tugashyira. Na apfuye bazampamba. Asengera. None se Eric Senderi uzasengera? Si umudive. Hanyuma se wowe? Ntabwo ari n'umutampere wo kuri mizingo. Hanyuma se wowe usengera? Njyewe ndi umukatolike. Koko se? Original. Akunda gusenga kuri Noheli? Njyewe oya. Mperuka mu rusengero muri 2007. Nibwo uheruka Imana muri we? Kari kera. Ariko hari igihe njya kuryama bavuga ati: "Mana yanjye, nzi n'isengesho ubura ryo mu Baheburayo 13." Reka bukubite ijambo kimwe cyo, ariko ntabwo ariko ijambo ni ijambo ryo muri Bibiliya. Mu Baheburayo 13 haranditse ngo: "Mukomeze gukundana urukundo rwa kivandimwe, ntimukirengagize gucumbikire abashyitsi, kuko bamwe bacumbikiye abashyitsi bacumbikiye abamarayika batabizi. Mwibuke imbohe nk'ababohanywe nazo, mwibuke n'abagirirwa nabi, kuko namwe muri mu mubiri." Niyo mpamvu iryo isengesho ryose iyo mvuze ngo mwibuke imbohe, buriya mba ndi kwibutsa ba bapolisi bahora banjyana mu rukomo. Njye ntabwo nakubeshya. Kandi uhorayo. Njyewe Ubu babwiye. ko ntabwo mperuka, mazeyo maze, reka ndebe, mperuka mu rukomo mu kwezi, reka ndebukera. Ajya mu kato se wajyanyeho wose. Mperuka mu rukomo mu kwezi kwa 10. Ako se kabiri? Karame. Turimo dusoza. Ubundi kuki bakwita kabiri kandi uri umuntu mukuru ufite n'umwana? Njyewe ubwo impamvu banyita kabibe, ngo navutse nsa n'abagore. Usa n'abagore? Ese abagore baba basa n'abagore? Buriya ngo najyaga nibebezwa. Cyane. Cyane, nari narigize umwana wanjye. Nawe asa n'abagore. We nihaba. Meddy nihagarariye hanze. Bamwita Gisubizo Beriteshikito, mwana umuhungu wa Muhoza Bonifrida Bensire, byanyabyo. Siko bimeze se? Ko numva bitirora harimo mwana. Mwana aramuzi. Njyewe Nese kabiri? Yo. Yaka mwana we. Yaka. Nanjye mbona. Akase si umusazi. Uramuzi? Yaka namuzi, yabaye umusitari ngo asigaye aba i Kigali. Ndamuzi, si umusazi wa hano muri Gihembe se? Noneho muraziranye, nawe arakuzi? Umwe ufite akaguru, njyewe.